uyu munsi twebwe abantu dupima ngo yampanuriye ngo kandi yampaye ibimenyetso ngo yambwiye ko inzu ndi kubaka naniwe kuzura n'abaturanyi bazi ko naniwe kuzura nkuko barayibona ayo makuru nabwe n'abaturanyi nimba babasha kubimenya ko inzu yakunaniye iwanyu abo muvukana barabizi nawe urabizi ko iyo nzu yanone kuzura rero yakubwira ngo muno muri no cyacu arimo ngo wa mama we wubatse inzu nanirwa kuzura uwo ngo Imana irambonye wagipfuwe n'abaturanyi nta gisenge bajya babona ko kiriho amakuru abaturanyi bazuraga ngo ni Imana ivuga ngo wa mudamu we ngo urugo rwawe rwarasenyutse na executive arabizi ko rwasenyutse n'uwabahaye divorce urukiko rurabizi abaturanyi barabizi kwa banyoko bukwe barabizi kwa sobu bukwe barabizi ngo Imana irambonye n'ukuri wakizezewe Imana ntabwo izibona ibintu tuzi nta nubwo Imana itubwira amakuru abaturanyi bazi impumyi irebye mu by'ukuri si yo ntego y'Imana kuko Imana ntabwo imgumuka kw'amaso ntaco bibwiye Imana Imana ikishaka n'ugumuka k'umutima yego no gukira kw'amaguru ari paralize ntaco bibwiye Imana ahubwo ica Imana ishaka n'ugukira k'ubugingo amen ariko hari igihe dukoresha ibitangaza n'ibimenyetso kugira ngo umubare munini w'abantu kuko na Yesu Kristo yakoraga ibitangaza ariko ntabwo ariyo yari tagetiye yego ahubwo tagetiye kwari ukugira ngo bya bitangaza bimufavoriza abantu kuza ari benshi ntukomeze muri wa munyenga w'ibitangaza nkuko Imana ntabwo izaduhembera ibimuga twahagurukije Imana izaduhembera imitima twahinduye ongera ugasubiremo Imana ntabwo izaduhemba ibimuga twahagurukije hanubwo izaduhembera impumyi zarebe ahubwo izaduhembera abo tuzageza mu bwami bw'Imana Bibiliya izivuga ngo uyinduriye umwe gukirano azakayangana azashayininga azarabagirana nk'izuba ntabwo ivuga ngo ni uwakijije umuntu ideni oya rero awa target ni ukugeza abantu mu bwami bw'Imana awa target intego yacu nuguhagarara ku rwobo rwo kurimbuka tugasubizayo abantu umva inkuru zituruhura niyo twibutse ko Yesu azagaruka mu gihe abanone bo baruhurwa n'uko yibutse ko bamubwiye visa bamubwiye abana b'abahungu bameze nka William bamubwira abakobwa bameze nka mama Charlene bamubwira ko azabyara umukameramani nka Spirier ayo makuru akaba ariyo abaruhura bamubwira ko azaba executive bakamubwira ko azaja gucuruza akarangura Kampala cyangwa Turukiya ayo makuru akaba ariyo amuruhura ariko ayo makuru ni ibinyoma ushobora kuva kurangura ukarira rero abantu ubu niyo mpamvu amavuta adakora umuntu aravuga abantu baragenda akavuga ati William uko mfite ibihumbi byanje 50 wamenye w'amavuta yego tukumenye w'amavuta atajanye n'Imana ariko angana na senkanti mire watanze 50 nashiramo ubwo ni ukuvuga w'amavuta yawe izimbaraga zo mu kirere si iza satani si n'iz'Imana ukorana n'iki kirere cya mbere ubasha kwirukana abadayimoni ba satani kandi mu by'ukuri utageze ku Mana kandi aba bantu bafite n'ubushobozi wibuke igihe Daniyeli yasenga yego ariko umugezi bita Kebar mu gitabo cya Daniel Bibiliya iravuga ngo marayika wari uzanye ibisubizo Gabriel baramuburotse baramufunga ibaza abantu bafunga Gabriel abantu rero benshi bakorana n'iyi myuka nibo bantu bakora ibitangaza byinshi kandi bakabikora mu izina ry'Imana kandi bakirukana abadayimoni Yesu yirukanye abadayimoni abantu baravuga bari bazi ino myuka baravuga ngo uyu nguyu ngo nta kindi kimuyesha imbaraga zo kwirukana abadayimoni ngo akorana na Zerbe na Belzebul mu kirere rero iyi myuka yo mu kirere irakora abantu batasomye Bibiliya batazi Bibiliya batazi ijambo ry'Imana bakagira ngo uyu muntu yageze ku Mana oro ntaho yageze afite indi myuka akorana nayo kandi imuhesha ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni turabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amahoro y'Imana nabe muri mwebwe mwese kandi dukomeje kubifuriza kugubwa neza muri Yesu turabashuhuje rero abari mu Rwanda mu ntara zitandukanye abari mu bihugu by'abaturanye abari muri Afrika hano hatandukanye abari muri Amerika ya ruguru ni yepfo abo muri Europe no muri Asia mwese turabashuhuje kandi dukomeje kubabwira ngo nimubeho hanyuma nimubaho mujye mubeshaho nabandi hanyuma rero nongeye gusuza na za shuti zanjye
ndasuhuza abapolisi n'abasirikare, ndasuhuza abaganga n'abarimu. Nizere ko muguwe neza mu kazi gakomeye mukora kandi katabonerwa ibihembo bihagije, ariko ujye ugira neza inezo uzayisanga imbere. Hanyuma rero twishimiye kuba uyu munsi tutari twenyine, tuguhaye ikaze. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Murabona ko dufite umutumirwa, umukozi w'Imana, William ajya avuga ijambo ry'Imana kandi akavuga Imana neza. Rero twishimiye kumwakira kuri Mama Charlene, turakwishimiye kandi tuguhaye ikaze. Ibwire abakunzi bacu bagukurikiranye nonaha. Murakoze, Imana ibahereze umugisha. Amazina yanjye banita Evangeliste Muyoboke Imana mu Rwandashaka, William. Yego. Turakwishimiye. Murakoze cyane. Yego. Ubwo rero nizere ko mwafashije kumwakira. Turakwishimiye ko tugiye kubana nawe mu ijambo ry'Imana kugira ngo abantu barusheho kwaguka ndetse no kunguka. Hanyuma uri umupapa? Ya, ndi umupapa, mfite umudamu n'abana babiri b'abahungu. Umuhungu wanjye mukuru yitwa Imfura Ben Gurion. Hanyuma umutoya yitwa Shalom. Yego. Yes. Imana rwose iguhe umugisha. Hanyuma usengera ahagana hese, nabyo biba ari byiza kubimenya ntacyo bitwara. Muri iyi minsi turi hano mu Rwanda, dufite ministry yitwa ngo ni Favor Fellowship Ministry. Dukorera Kanombe ku Gasaraba. Yego. Buri wa kane guhera saa tanu na buri ku cumweru guhera saa munani. Yego. Ku Gasaraba Kanombe. Yes. Ndumva ibyo ngibyo bihagije, ariko nagira ngo wende twibwireho gatoya. Hari ukuntu tugenda tubona wigisha ijambo ry'Imana, kandi ufite ijambo ry'Imana ryiza risobanutse, umuntu ashobora kurya kumva hari icyo ariye rikaba ryamubera impamba imumaze iminsi. Hanyuma wenda nashaka kukubazaho gato, wakijijwe ukiri umwana cyangwa wakijijwe uri mukuru? Njyewe mvuka muri Congo, ahantu bita mu Bijabo. Navukiye muri church. Yego. Na navutse nsanga ababyeyi banjye bakijijwe ari n'abakozi b'Imana. Yego. So tuvukira aho hantu gutyo nyine. Ubu nta ushobora kuvuga ngo wakijijwe iki gihe nk'uko wavukiye mu maboko y'Imana. N'abandi bavukira mu maboko y'Imana, ahubwo navukiye mu nzu y'Imana. Yego. Nta wavukira inyuma y'amaboko y'Imana ngo avuke. Gose. So twavukiye mu nzu y'Imana. Ahubwo umuntu ashobora kuvuga ni ryari umuntu yatangiye kuyikorera. Yego. Ariko gukizwa byo hari abantu batakijijwe, ahubwo bavutse bavukira muri ako gakiza k'ababyeyi babo bakomerezaho. Hari abana bato baja muri Sunday school bakora imirimo y'Imana. Hari ukuntu mu byaro mwaturaga ibigori mugatura inkwi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Njya mbibona, njya kwigisha. Ujye ubibona. Yego. Surumva uwo mwana rero wakuza akora iyo mirimo yo muri cace. Abashitsi baza, hari ukuntu muri Congo hari inzu bita urubunga, sinzi ino mu Rwanda ntabwo rubayo. Urubunga ni inzu iba ni inzu iruhande rwa cace. Yego. Yo kwakira abashitsi kubera ko ibikonje. Bazanaga izo nkwi bagacanamo abashitsi baza, kuko nta mahoteli yabagaho, tani zindi nyubako zirenze zabagaho nyine, urabyumva ni mucaro. Bahitiraga muri yanzu ya caca, ariko ni inzu nyine y'ibyatsi. Yego. Hari ukuntu rero bicara no ku byatsi tukira abana nyine twajaga kubitema. Urumva iyo niyo yari imirimo yacu mu gihe gitoya, kuko n'ubundi ntabwo nyine twari bubashe gukora. So ni ukuvuga twavukiye mu nzu y'Imana, ariko nihuse natangiye kubwiriza ndi mu wa kabiri segondere. Ya, mu bihumbi bibiri na karindwi. Ya. Yego. Urakoze cyane. Hari n'akandi kabazo wenda ashaka kukubaza k'amatsiko. Hari ukuntu abana bavukiye mu bintu by'agakiza kubera umurongo ba papa babahaga bagomba kugenderaho cyangwa discipline y'itorero, hanyuma bamara gukura bageze muri cya gihe cy'amahitamo y'ubuzima bagomba kunyuramo. Hari abagenda ukabona yuko baryohewe n'ubuzima bwo hanze, hari n'abandi bumva biryoshye bakikomereza. Wowe ugeze muri iyo myaka,
aho noneho warutangiye no kubona abantu batandukanye cyangwa no kumva uri umuntu ufite ubundi bwenge butari ubw'abana wumvise ukomeje kuryoherwa n'agakiza cyangwa hari ubwo wigeze ukwepa urongera uragaruka murakoze cyane buriya impamvu abana bakuvukiye mu macaci bagera ku rwego rwo kumara kwihitiramo amahitamo yabo bakadevye muhamagaro cyangwa bakadevye inzira bitegwa hari ukuntu umuntu aba mu kintu ariko ataracigishijwe yego ukaba mu kintu ariko mu by'ukuri nta bintu biri base nta fondation yego gusa wavutse wanyu bakijijwe sande bakagutwara abandi baba bari mu rusengero mukaba muri gukina hanze nyine uvuga ko wakuriyemo ariko nta bintu uzi yego Nageze ngira umugisha wo kumenyana n'abasomaliya bo mu idini rya Kiisilamu yego abana babo bagira uburyo kibabigisha idini gusumba abakristo noneho umwana agakura afite indi myumvire bamwesitayemo wowe utapfa hari ukuntu umuntu agushiramo ibintu akakubwira ati aho bigeze ndakurekuye nta kindi kizemera kubana n'ico nashize muri wewe yego So twebwe rero mu macace yacu yego abana bacu bavukira mu madini mu matorero ariko nta kintu gifatika tubashiramo niyo mpamvu yageze igihe cyo guhitamo asanga n'ubundi nta kintu cubatse muri we ari ya mateka gusa ngo navukiye muri church ariko mu by'ukuri nta kintu cya Kristo kiri muri we iteka ryose nyina na se binjiraga muri church wa mwana akaba ari gukina Ejo akaba yagiye kuragira inka cyangwa yene cyangwa yagiye muri shuguri mu by'ukuri wabyawe n'abakozi b'Imana ariko ntibigeze bakwigisha niyo mpamvu ugeregeye cyo guhitamo umuntu ufite ibyo bindi yizeye bitari ibyo wewe wakuriyemo akagukonvenga yego mugiye wewe wagakwiriye kumukonvenga niyo mpamvu Kristo Yesu amaze gutoranya intumwa yarababwiye buriya abantu bakunda kuvuga ijambo gutwika yego Buriya Yesu niwe muntu wabaye rutwitsi wa mbere. Yego, nabo baracyatwe. Yesu niwe wabaye rutwitsi wa mbere, yaravuze ngo ubwo maze gukomeza umuriro. Yego. Ukaba umaze gufatwa. Ntagisigaye. Yego. Ubwo maze gutwika akaba amaze gusha. Yego. Reka ngende. Yaramaze kugera kuri standard avuga ataba abantu ibintu nabasigi. Yego. Nibazatuza, nibazasinzira bizaba control. Bamaze kuba nka chronique. Nibyo bigiye kubategeka. Kubera abantu 12 abo bantu 12 bamaze gukongeza hafi miliyari y'abantu haleluya haleluya so twebwe rero tukurira mu macaca ariko mu byukuri nta back nta bintu baguhaye mu buryo uzagera ku rwego utakibana na so na nyoko ngo ugendere ku jisho ryabo bya bintu bitazakuramira uzahura n'undi muntu akakubwira ati wewe ibi warayobye kuko udafite ingingo zikurengera ntabyo wigishijwe kandi warabikuriyemo So rero nge umugisha nagize umugisha wo kwegerwa n'ababyeyi banje ariko cyane ngirwa n'umugisha wo kwegerwa n'abapastor yego nakuze ndu mwana okay reka mbivuge muri mu bana bose twakuriye muri quartier iwacu ninge pastor yabwiraga ko azasigira church yarambwira ati church nzasaza uyisigarane anagiye no gupfa ari mu bintu yavuze ati William ndayibuka yaramamagaye yashize igihe gito baje kumurasa ni muri Kongo arapfa arambwira tuza wibuka kwicace uzagende uje mu mahanga ari kuzibuke kuzagaruka hano kuko ari cyo yakubanagamo kuko ari cyo yambonagamo hari nigiye yagira gucya akantoranya mu bandi akanjyana mu butayi so ico kintu yambitse mu cyane cyane sinababyeyi banje bo mu mubiri yego ico kintu yamfasha anshiramo ntigishobora gutuma ntuza yego ntigishobora gutuma ntuza niyo mpuye nunda kugira ngo nkonvenke ngenda mukonvenke yego hari umuntu wakunze kumbaza ati ariko uvugira ku mutsu uvuga utsindagira ikintu yego uvuga ibyuzi mvuga iconzi kandi yakivuga ndafite isubiramo no mu isoko nakivuga no muri rompwe nakivuga amen no muri boda nakivuga nta hantu na hamwe ntakivuga kuko ni kimwe cy'ubuzima bwanjye yego yes amen reka mbabwire ndafashijwe ibyo bintu uvuze nibyo kandi birumvikana nange araho binkuze wow bishatse no kuvuga abantu bavuga ngo runaka yatugushije yakugushije kuko ntaho ufashe ibyo bintu uvuze rero nibyo
ubundi igiti kidagira imizi nico kigwishwa n'umuyaga yego ariko igiti cashoye imizi buriya biragoye kubona ikaratusi ikaratusi yitwa gute mu kinyago inturusi yagushijwe n'umuyaga umuyaga ukayirandura n'imizi bibaho byibura umuyaga wotwara amashami ariko gusanga intusi yarandutse kuko imizi y'intusi iramanuka imetero ndende mu butaka ariko ibindi biti usanga imizi yayiranda umuyaga wakoraho bigahirimo so rero ibikugusha nimba bizukagwa n'ubundi n'uhagaze nibyo ya ibigusha ntabwo bizabura yego kandi ngo igiti cyose data tatewe nicyo kizarandurwa yes hanyuma rwose tugira umugisha wo kuganira nawe kandi ufite amagambo meza ufite n'ubujyanama wagira abantu kuko imyaka umaze muri ibi bintu ukaba ureshya gutyungana gutyo ibi bintu iyo biza kuba ari ibintu byo kucyatsa uba warabivuyemo hanyuma rero niyo mpamvu hari ibibazo ushaka kukubaza kandi mbariza abadukurikiranye ikibazo nashakaga kukubaza kero kubwa Yesu reka mvuge ko ari kubwa Yesu ni iki kintu cyabafashaga gukora ibitangaza nizihe imbaraga cyangwa ibihe bikoresho bakoreshaga mu kugira ngo bakize abarwayi cyangwa kugira ngo basengere abantu bafite ibibazo bitandukanye nkuko twagendaga tubibona ni ibihe bintu bifashishaga murakoze cyane igiye cy'intumwa n'igiye cy'abahanuzi ba kera bo mu isezerano rya kera cyangwa bo mu isezerano risha bose abakozi b'Imana muri rusange bo mu masezerano yombi bagiye bakora ibitangaza ariko ibitangaza ntabwo biri uniform yego Imana uburyo yakoresha mama Charlene sibwo yankoreshamo yego Imana uburyo yakoreshagamo Yeriya sibwo yakoreshejemo Yerisa ariko uburyo kitwese yadukoreshamo n'ibikoresho twakoresha yego biba bifite ikintu kimwe bihuriyeho kugira ngo byagure ubwami bw'Imana yego ikintu cyose umuntu cyose yakoresha mu kugira ngo ibitangaza bikoreke n'ibimenyetso bikoreke biba bifite intego imwe kugira ngo bikurure abantu biba kwegereza hanyuma ubabwira ubutumwa yego ubundi gitangaza ntabwo ari ikintu kiri permanent muri church yego n'ibimenyetso ntabwo ari ibintu biri permanent ngo bibe Monday to Sunday every month. Yego. Ahubwo ni ikintu gishobora kuba rimwe kugira ngo Imana ikugabiza ko karere. Hanyuma ka karere kaze kaje gushaka cha gitangaza. Uba profite ubabwira ubutumwa bwiza. Yego. Rero ubutumwa bwiza niyo truth. Kugira ngo ubwire abantu bihane bakizwe rero Imana yagufasha bizende utangiye kubwira abantu ubutumwa hari giye batabyumva ariko wakize umurwayi. Yego. Wa murwayi iyo nkuru ibasha kwihuta cyane kuruta umuntu wabatijwe yego ikimuga giyagurutse igipfa amatwi icumvise impumyi irebye mu byukuri siyo ntego y'Imana kuko Imana ntabwo imgumuka kw'amaso ntaco bibwiye Imana Imana ikishaka n'ugumuka kumutima yego no gukira kw'amaguru ari paralize ntaco bibwiye Imana ahubwo ica Imana ishaka n'ugukira kw'ubugingo amen ariko hari igihe dukoresha ibitangaza n'ibimenyetso kugira ngo umubare munini w'abantu uze kuko na Yesu Kristo yakoraga ibitangaza ariko ntabwo ariyo yari tagetiye yego ahubwo tagetiye kwari ukugira ngo bya bitangaza bimufavorize abantu kuza ari benshi reka nkubwize ukuri Petero na Yohana bakijije ikimuga cyicaraga ku itorero ryitwa bwiza atraveri yo gukira ku ico kimuga habatizwe ibihumbi bitatu amen kuba cyarakijijwe sico bibiliya yarigamije ahubwo bibiliya yarigamije biri ya bihumbi bitatu ariko biri ya bihumbi bitatu biraba convinc atraveri guhaguruka kwa kiriya kimuga abantu bose bari baza rero akanyuranyo gato kari mwaha nuko tuvuga ko dukiza abantu benshi ariko tukabatiza bake ico nico kibazo yakagombye Imana yakagombye gukora igitangaza ku muntu umwe hakabatizwa abantu benshi oro twebwe duhora tuvuga aba duhora twerekana kuri YouTube ibimuga byahagurutse imbago ariko nitwereka abo twabatije muhazi cyangwa muri piscine our target ntabwo ari uguhagurutsa abantu our target nimba Imana inakoresheje umuntu agagurutse undi Imana ihimbaza ariko nibiba umusaruro kubinjira mu bwami bw'Imana
sinzi cyo kinyarwanda cyangwa turi kubyumvikana kirumvikana rwose rero imana ibitangaza dukora cyangwa imana idukoresha ni byiza pe ariko nibitubere inzira itume dushingira bari abapagani yego aze aje kuvuga ati reka ndebe ku imana inkiza maguru hanyuma we uprofite umutima we yego bekanze ndebe ku imana inishurira madeni ariko we uprofite umutima we yego imana mukiza madeni ariko tumuri saving aje mu bwami bw'imana rero ibyo bokoresha byose uko byaba bimeze kose hari abakoresha amazi yego niba yakoresha ariko our target ntabwo ari bitangaza our target ni abakizwa yego intego yacu niba abantu babatizwa Yesu yakize kimunga kimwe akabatiza abantu ibihumbi yego Petero yakize kimuga kimwe agahindura isi Paulo yakizaga umuntu umwe agahindura quartier yose agakize kimuga kimwe hano tuvuge hano kuri controle turi ariko kano karere ka controle abapagani bagakize rero iki kimuga intego kugira ngo gikizwe ni ukugira ngo kigufashe abantu guhurura baze barebe hanyuma nawe yituba profit Nukomeze muri wa munyenga w'ibitangaza nkuko Imana ntabwo izaduhembera ibimuga twahagurukije Imana izaduhembera imitima twahinduye Ongera ugasubiremo Imana ntabwo izaduhemba ibimuga twahagurukije Sije zaduhembera nabazo Kanubwo izaduhembera impumyi zarebe Ahubwo izaduhembera abo tuzageza mu bwami bw'Imana Bibiliya izivuga ngo uyinduri umwe gukirano Imana ishimwe azakayangana azashayininga Azara bagirana nk'izu ntabwo ivuga ngo nuwe kijije umuntu den oya rero our target nukugeza abantu mu bwami bw'Imana our target intego yacu nuguhagarara ku rwobo rwo kurimbuka tugasubiza abantu oh iyo niyo ntego Kristo Yesu yadushatsemo rero twege njambwira abantu nkababwira ngo ibi bitangaza bikoreka mu macacu bimeze nk'impamba yo mu rugendo n'utundu n'utubonis yego ariko our salary umushahara n'utuge n'abo tuzageza mwiru amen iyi ni impamba ariko intego y'urugendo n'ukugera iyo dushaka kuja amen so rero abakozi b'Imana bari kunumva kandi ab'Imana ikoresha ibitangaza n'ukuri komeza ibibakoresha ariko ni mu biprofit yego Imana reka nkubwire hari iki ni Imana nigeze gusenga ndahimba narayishuriwe sinzi numva ko muri nge byende iminsi izaza Imana izampizina ariko iryo zina inyungu y'Imana irimo wa mupasiteri uri kunkurikira wa mukozi w'Imana uri kunkurikira wewe Imana yahaye izina iryo zina ryawe rikoreshe mu nyungu z'Imana not mu nyungu zawe abantu baza bakugana baprofite ubabwira ubutumwa bwiza wewe Imana yahaye uwo mugisha Ibihumbi n'ibihumbi biva mu ntara bikazi wawe bibwire Yesu ubibwire ubutumwa bwiza ubabwira amakuru y'umusaraba ubabwira amaraso ya Yesu ubabwire ko Yesu azaza hanyuma ubabwire bitegura umugeni wowe wahawe uwo mugisha bari kuza hari abantu bafite ubutumwa bwiza ariko badafite izina batazwi nta muntu bazi nta muntu bagana ariko baravuga ati yaba narimbonye akagatuti mwene data afite noneho wanareba ibyo bari kuhavugira nibyo bifi biri mu iteraniro yes ugasanga umuntu abantu bamuganya ibihumbi n'ibihumbi ariko ugasanga ibintu ari kubabwira si okay ntabwo ndi kublaming abantu ariko nibiga tibi ntabwo bijanye n'ubugi rero wewe Imana yahaye uwo mugisha abantu bakakuyoboka babwire ko Yesu azaza ubabwire Yesu fatikanya na Yesu ku beneficing abo bantu thank you urakoze yego babwire Yesu kuko uzapfa Yesu asigare babwire Yesu kuko uzananirwa Yesu ni umunyembaraga zihoraho igisubizo uduhaye kirumvikana kandi kirafatika ariko tutararenga hano wenda dukoresheje umwanya muto nizihe nama wagira abantu bahora bahurura bajya kureba ibitangaza cyane ko ari byo byeze aho abantu bahururira gukira badakizwa kandi uko gukira badakizwa ubundi aho kugira ngo umuntu ajye ahora kurobera guha yakwigisha uko wirobera kandi aho kugira ngo umuntu ajye ahora gusengera yanakwigisha uko we wazajya wisengera
ni iyihe nama wagira abantu kugira ngo babashe gutandukanya aho bashobora gukura ubutumwa bwiza mbese aho bashobora kubona iby'umubiri bakahakura n'iby'umwuka kuko ubu dufite abantu benshi tujya dukurikirana tukabibona kuva mu gitondo kugeza nimugoroba kuva ku kwezi kugeza ku mwaka kuva ku mwaka kugeza ku yindi myaka ari ibitangaza gusa ugasanga abantu ntibazi uko bakizwa noneho uyu muntu wishakira gukizwa kandi utazi kutandukanya ngo aha nahabona igitangaza cyangwa nahabonera igitangaza nkabona n'ikindi hahabonera n'Imana wabayobora gute bazatandukanya gute aha ibi bintu murakoze cyane Imana iguhereze umugisha munini cyane habaho abantu bagenda bahiga ibitangaza ariko mwibuke ko ibimenyetso n'ibitangaza nibyo abantu batize amen umuntu wizeye Kristo ntabwo arebera Kristo mu byakora amina Saduraka na Meshake na Abedenego babwiye Nebukadinezari aba bahungu bari baramenye Imana batakiyirebera mu gukora baramubwira ngo nawe itadukiza amaboko yawe Imana ishimwe nawe yaceceka abamenye Imana bazi ko itazivuga buri munsi cyangwa itazikora buri munsi haleluya baramubwira ngo ibasha kudukiza irabishoboye amina ariko ibasha no kubireka ibasha no kubyihorera atari kwa makuru yo uri bubashe kumenya naye adahinduka nuko tutari buramye Imana yawe rero abantu birigo biruka inyuma y'ibitangaza inyuma y'iki n'abantu batazi Imana umuntu uzi Imana abasha kuyishakira ware reka nguhereze urugero mu gitabo cya Yeremiya hazavuga ngo nshatse nari kubikora ntabivuze atari ko mbikubwiriye kugira ngo nkure mu mutima amina bigira ngo mbwire abantu bari muri church cyangwa abantu bari kudukurikira iyi Imana ivuganye nawe mu iteraniro ry'abantu igihumbi akaba ari wowe itoranya ikaguheza message mu byukuri utagira ngo ni wowe ikunda gusumba abantu bari muri iyo church ahubwo yakwitegereje ibona ni wewe kigwari kigiye gucika intege ikuremye umutima haleluya ntabwo igukunze pe kuruta bitabwiye ahubwo yarebye iravuga ati uyu ni bebe uyu nguyu ntabwo nkunze reka nintamubwira arabivamo yo bibiri zivangwa abakunda ubuhanuzi nzabasheshenga abatankunda ariko bakunda ico mvuga nzabasheshe so imana ikakwitegereza muri stade yuzuye abantu cangwa muri church cangwa ahantu ikavugana nawe iyivuganye nawe si wewe mwizerwa kuri yo gusumba bitavuganye nawe ahubwo yakurebye iravuga ati ati Spirie uyu mwaka ashobora kutawurangiza atabivuye mureka mubwire etage Spirie no agakomeza ba muri etage muri ka church adakunda imana ariko ategereje church ategereje etage Ikareba mama Charlene ikamubwira ati mama Charlene undi mwaka ashobora kubivamo reka mubwire visa. Yego. Umwana wanyu nzakujana Canada, Imana ntizi Canada. N'u Rwanda Imana siyo yaciye imipaka n'ababirigi. Haleluya. Imana ntizi Kenya ni Buganda. Oya, Imana izisi. Amina. Kandi ntasiruti. Komeje gufashwa. Ahantu waruta handi nawe Imana iguhereye umugisha. Imana ishimwe. Imana iguhereye umugisha uri. Ni heza gusumba awita uguhereye. Yego. Hanyuma rero Imana ikakureba yabona ugiye kunanirwa. Kabwa nzagwereza umugabo nzagweza abantu. Wewe ukaba muri church udategereje kuzaja mwijo ahubwo utegereje ko fiance azaza. Yego. Utegereje ko igishoro kizaza. Utegereje ko indege izaza. Nigeze kugira umugisha ngenda n'indege. Mbwira bari mu ndege ate seri arababwiye ko muzagenda muri iyi ndege. Ati se ko nge yari yarambwiye ko nzagenda. Namwe nuko baraseka cyane. Abo twari twicaranye barambwiye ati amafaranga yacu niyo yitugejeje sawa nyine rero ima ayo tabwo ari amasezerano haba wisezerano rimwe yo kandi nzagaruka tuganire igitabo c'indirimbo za Salomo ni naco turi kwigisha muri fevari ya kugasaraba isezerano ni rimwe ibindi rwose ni ibintu bikomeza abanyantege yego Imana ikakwitegereza mu rugendo wananiwe ikakubwira ijambo ryo kugukomeza yego ariko ntabwo ari isezerano isezerano ni ijambo umunsi Yesu yazamutse
Bibiliya izivuga ngo uwo munsi akingirizwa n'ibicu abigishwa barimo bamureba ngo hanyuma muri bya bicu amanuka mwabagabo babiri umugabo umwe muri ba bagabo babiri avugana n'abigisha arababwira ngo kumubonye agiye niko azagaruka iryo ni ryo sezerano dutegereje ko Yesu azaza ibindi byose na makuru yagenewe abazayifu kugira ngo Imana ibahumurize irebe ko bogera muri 2025 batarabivamo ariko isezerano nuko Yesu azaza gutwara umugeni Bibiliya iravuga ngo umuka abamarayika babwira abo bagabo ati ntimurebe uko azamutse niko azaza kandi azahagarara ku gicu ahamagare umugeni we iryo niryo sezerano umuririmbyi yuzuye umwuka haba w'indirimbo z'ubutumwa hakabaho n'indirimbo z'amatiku indiri umuririmbyi umwe yuzuye umwuka yaravuze ngo ntereye umusozi ndananirwa ngo bambwiye ko azaza ndaruhuka umva inkuru zituruhura niyo twibutse ko Yesu azagaruka mu gihe abanone bo baruhurwa n'uko yibutse ko bamubwiye visa bamubwiye abana b'abahungu bameze nka William bamubwira abakobwa bameze nka Mama Charlene bamubwira ko azabyara umukameramani nka Spirie ayo makuru akaba ari yabaruhura bamubwira ko azaba executive bakamubwira ko azaja gucuruza karangura Kampala cyangwa Turkiya ayo makuru akaba ari yamuruhura ariko ayo makuru ni ibinyoma ushobora kuva kurangurukarira ariko umuririmbyi yaravuze ngo bambwiye ko Yesu azaza ndaruhuka nta yandi makuru akwiriye kuruhura umutima w'umugenzi nukwibuka ko Kristo azaza wamurwayiwe ni wibuka ko Yesu azaza yego wamushonjiwe ni wibuka ko Yesu azaza apana kuzahaga yego apana kuzatunga imodoka nupagasa neza uzayibona inzu nupagasa neza uzayibona nugira discipline mu rugo rwawe uzasazana n'umugore wawe sokuru yagiraga discipline yashazanye n'abagore babiri kanswe ufite umwe bizakunda ni discipline bisaba kwipanga no kwiprogramma ariko amakuru aduhumuriza niyo Yesu azaza Amen. Imana igweze umugisha mama. Nta kibazo biraryoshye. Urakoze cyane kandi numvise byumvikanye. Ibyo uvuze byumvikanye. Ari abajya gushaka imigisha n'abavuga ko batanga imigisha. Nimba koko ukoreshwa ibitangaza. Ibitangaza bituma Imana ikuzanira abantu kugira ngo babwize ubutumwa bwiza kuko igitangaza cyambera ari ugutunga Kristo. Nimba rero mu buzima bwawe no mu ntego yawe ibitangaza ukora uri guhushanya niyo ntego ntago uri mu murongo w'Imana icyo twacyumvise hanyuma kandi twumvise ko abantu bashaka ibitangaza mugakomezwa nabyo ntacyo mwibitseho ni nko guhinga muri kaburimbo ahubwo ibyiringiro by'abakozi n'abagenzi nuko Yesu azagera te azaza kandi kugira Imana ni ibya mbere mu buzima hari ikindi kibazo nashakaga kukubaza ku bibazo byagiye nagiye mbazwa n'abantu hari uburyo mbisubizamo kandi ndabizi ko byuzuzanya abantu bagiye bambaza ngo hari ibintu biri kugaragara aho umuntu abyuka ati ndi pasteur n'undi akabyuka ejo ati ndi umushumba undi akabyuka ati ndi apotre kandi bakagera n'inzira babinyuzamo ngo babimitse ikibazo nari ifite nzi ko wasomye bibiliya n'urayizi cyane kandi ni usenze umwuka kwagura mu buryo bwo kwisobanura ubundi uburyo bwa kera bwakoreshwaga mu kugira ngo himikwe abantu nubuhe buryo bwakoreshwaga ese n'abantu babyihitiragamo n'abantu bahitagamo umuntu cyangwa n'Imana yahitagamo abantu bitewe n'icyo ibona bashoboye bazabasha no kuyikorera ndumva ari icyo kibazo nagira ngo usobanurire Imana iguhe umugisha murakoze cyane niyo mpamvu menya n'amavuta atagikora ubundi kera Imana niyo yahaguruka ikaza gushaka umuntu Imana igahaguruka ikaza gushaka umuntu then ikamwimeka yego ndahera mu isezerano rya kera nze kugira ngo mu isezerano rishya hanyuma tuze kureba uyu munsi ho bimeze gute yego tugendeye kuri bibiliya nk'abakozi b'Imana kera reka duhere cy'umuhanuzi Samweli Samweli Imana yaramuhamagaye iramubwira ngo genda ushake Dawudi umwimike yego
Dawudi siwe wagurutse ngo aje gushaka Samweli amubwire ngo igihe cyo kwimikwa cyageze. Ati ndimo ndareba muri zomeye nkabona igihe cyo kwimikwa cyageze. Oya. Imana niyo yabwiye Dawudi nta namakuru yarafi. Yari iyo mucaro aragiye intama. Aragiye intama za Samweli na wariyo ari muri gahunda ze. Imana yitegereza Dawudi. Amen. Ibona kwigiye cyo kwimikwa gigeze. Anabishoboye. Kandi abishoboye. Imana niyo yamutoranije. Kuko yari yaranamutoje. Imana yabwiye Yeremiya iramubwira ngo nakumenye utari waba urusoro mu nda ya mama wawe. Amen. Ngutegurira kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga. Yeremiya arabanza aranabusanga. Ate se nanabishobora nte dawe ko ndi umwana. Reka turebe Musa. Musa yararagiye intama za sebukwe mu gihugu cy'Abamidiyani ari ku musozi Horeb. Abona igihuru kirimo kirakumuriro. Ageze ku gihuru yumva yaragiye kureba nawe nk'igitangaza abonye igihuru kiri kwaka ariko ntikiri gushira. Atambikijwe no kureba iyo story. Igihuru kiri kwaka ariko kitashira. Ngo hagere yumva ijwi rivugira mu gihuru. Ngo kwetura inkweto. Yego. Igihe kirageze ngo utkoreshe. Imana niyo yamuhamagaye. Reka nkwereke Yerisa. Yerisa yamagawe na Yeri yari Imana ibwiye Yeri ati genda urasanga umutipe uri guhinga. Yego. Yerisa yari mu murima muri gahunda ziwe ariko Imana iramuhamagara. Abona bo mu isezerano rya kera ndimo nenda kubabwira. Imana ba Hoseya bari abayinzi b'ibiti. Imana yabahamagara. Abona abantu bagiye bahamagarwa n'Uwiteka. Hanyuma rero reka tuze mu isezerano rishya. Uvuga ati isezerano rya kera ari n'abantu batakiryemera ngo ryarashize. Reka tugaruke mu isezerano rishya. Petero si we wagiye gushaka Yesu ngo ndi kumva igihe cyageze ngo mbe umwigishwa. Petero yarimo yirobera ari muri gahunda ziwe zo kubura injanga sometime irindi gihe akaribona ngo muri business kuko abantu bose bigenda iminsi yose ntabwo ari imeze kimwe. Abona Yesu arajagaze ku ngombe. Ati Petero bita ati reka mwa mugabo we uyu munsi byanze nta kintu nk'uko nyine bisanzwe. Kuko ubu waje Amateus ugatungura umucuruzi ukamubaza ati se ko ntabakiriya ati n'uwo munsi babuze ariko ejo bari bahari. Yego. Iminsi yose tibatonda. Hari igihe ufungura bukira nta nuje ariko ejo wafungura bakaza. Petero nawe hari igihe ntabwo ari iryo joro gusa byari byanze. Hari igihe byanga bwaca bigakunda muri business abantu babikora barabizi. Yego. Yesu aramubwiye ati mva byanze. Yesu aramubwiye ati guhera uyu munsi ntuzongera kuroba injanga. Uzaza uroba abantu. Reka nkwereke umugabo witwa Paulo. Paulo yari Paulo ahamagarwa n'Imana. Ntiyahamagawe ari no mu rugendo rw'ivugabutumwa. Yari mu rugendo rwo kwica abantu. Agiye kwica abantu. Iwe arimo avuga ati business yanjye ni ukwica abantu bahungiye i Damasiko muri Siriya. Imana nayo imurebye avuga ati uru rugendo ndakurahiye nturugerayo ntaragufata. Amen. Ageze mu nzira atungurwa n'umuco. So Imana niyo igiye ihamagara umuntu. Kandi abantu niwe babona ko igihe kigeze. Ukimika. Hanyuma icyo kibazo rero Imana niyo ijya yimika abantu kandi niyo ibwira abantu ko igihe kigeze bakakumenaho amavuta. Rero abantu ubu niyo mpamvu amavuta adakora umuntu aravuga. Abantu ubu aragenda akavuga ati William uko mfite ibihumbi byanje 50 wamenye w'amavuta. Yego tukumenye w'amavuta atajanye n'Imana ariko angana na 50,000 watanze. 50 nashiramo. Ubwo ni ukuvuga w'amavuta yawe. Nayo ibihumbi mirongo itanu zawe. Hari umupasiteri muri Congo yarapfuye twagarugagaza. Yari uwo muri cace kominote yacu ya Sepak. Rugagaza yarapfuye yigeza kuja ahantu mu minembwe gusengera abapasiteri. Agiye gusengera abapasiteri avanga arasengera abapasiteri b'ibyiciro bitatu. Ati kandi ndabasengera mu byiciro bitatu. Ati icyiciro cya mbere ndasengera abapasiteri bahamagawe n'Imana. Ati aba kabiri ndi busengere ni abapasiteri bahamagawe n'amafamiliya yabo. Bakicara bakavuga familiya ati ni gute kwereka tutagira pasiteri kandi no karitsiye ari yacu. Ni gute mama Charlene yavi akazaza kutuyobora reka dushireho spiriye wacu. Ati rero uwo mupasiteri ntazwi n'Imana ariko azwi n'abo bafamiliye. Atabona bo ndabasengera. Ati ariko ntibahamagawe n'Uwiteka bahamagawe n'imiryango yabo. Yego. Ati cya gatatu ndasengera abapasiteri batahamagawe n'Imana ntibahamagarwe n'imiryango bahamagawe n'ibimasa.
kuko umugabo afite ibimasi 5,000 akavuga ati reka tumuheze ubupasiteri azuza twishurira renta tugurire n'amabafu sawa nyine atubona amani muzi ariko kofi kugira abashitsi azajya banga nani yagira abashitsi korari zatanga imasa tukibage ayiwe niyaza umuvuga gutunga mutegera indege sawa uyu rero yahamagawe n'amafaranga niyahamagawe n'imana yego so rero nanuyu munsi hariwo abantu bahamagawe n'imana yego bafite umuhamagaro w'imana yego hari nabantu bahamagawe n'imiryango yabo hari nabantu bahamagawe n'amakofi n'akazi ufite ukaburi muri cyace kubera amafaranga ufite bakaguheza inshingano runaka mu byukuri nta muhamagaro ufite ariko ayo mafaranga barenda nyine kugira ngo baguprofite ntubara kubeshe nawe uremera hanyuma mana nyagasani ise Sinzi nimba abantu bari kumva ibi bintu nk'uko ndi kubyumva kandi njye ndi gufashwe njye iyo nafashijwe ntago niyoberanya ndimo ndagenda mbyumva ahubwo umva ikintu giteye agahinda aba bantu vuze uko ari batatu ntangaruka bashobora guteza mu itorero ibi bintu ntangaruka bya zazamo kubera iyi mihamagaro uwahamagawe n'imiryango uwahamagawe n'ikofi n'uwahamagawe n'Imana aba bantu birashoboka ko bashobora kuzuzanya itorero rikagira isura ni ukuvuga iyo umuntu yahamagawe n'Imana Imana imushiramo n'impano zayo zo kwihanganira ibyo bigusha byose biba yego ariko umuntu wihamagaye umuntu reka nkwereke ku rugero Ejo bundi hano mu Rwanda habaye ikintu cyo gufunga amacaca. Umuntu wiyamagaye iyo bagufungiye niwongera no kuzabuka. Uyituvuga tereka mbivu ariko umuntu wahamagawe n'Imana. Urajyama umutima ukakurya ukaba wakwimuka hahantu kaja hahandi wamuhamagara ukagutwika. Yeremiya yarahamagawe n'Imana yahanura bakamukubita. Yego. Bamudiha akavuga ati ejo sinzongera gusogwanura. Yaba ryamye ubuhanuzi bukaza muri wabo bukamutwika bukamutwika gasohoka akaja muri rombo akongera agahanura bakongera bakamufata bakamudiha akavuga ati Imana noneho wampenze ndashukika sinzongera gusubirayo akaryama yaryama ijambo ry'Imana rikaza muri we rikongera rikamutwi umunyamuhamagaro najya ruha amera ngo niko kwica inzoka urayikubita ukagira ngo irapfuye wagira cyo kabona irishaganyije nta ruha ariko utarahamagawe n'Imana baramudiye akabiri gatatu akavuga ati nubundi noja kurangura ikambara inyanya sawa nubundi ntarabizamo narimbaye ariko uwahamagawe n'Imana nibwo buzima ntiwamubwira ngo abireke ntibyakunda ariko ibigeragezo nibyo bibasha kutuvangurira uwahamagawe n'Imana n'utarahamagawe n'Imana ibigeragezo amakuba yo mu murimo niyo yonyine abasha kutumezira akavuga ngo uyu yahamagawe n'Imana uyu ntiyahamagawe n'Imana ibyago nibyo byonyine bimezira uwahamagawe n'Imana n'uwihamagaye uwahamagawe n'Imana iyo ageze mu byago bimurushirizaho gukomera yego ariko uwihamagaye iyo ahuye n'ibibazo acika intege akabivamo ariko ibibazo bitaraza nitwo bamenye Amen. Ari ku Imana icencuye kandi Imana icencurisha ibibazo. Kwibikorara. Imana igacencurisha ibigaragazo. Iyi cencurishije ibigaragazo wihamagaye. Aravuga ati ndu musore. Nana kwiga karate ngatera makofi. Yego. Ndu musore naye ariko wahamagawe n'Imana. Ahubwo abantu barakubwira ati rebe ibya mbere byaranze ibya kabiri ibya gatatu kwavuga ati yamamagaye. Wewe ukumva nta nikina. Reka nkubwire umuntu wahamagawe ntagira igisebo. Amen. Umuntu wahamagawe n'Imana ntagira igisebo. Imana ishimwe. Ntagira igisebo pe. Byoshira kongera gatangira bigashira kongera gatangira kuzageza Imana imuhamagaye. Imana nishimwe. Kandi reka nkubwize ukuri uwahamagawe nta nagendera no kumubare w'abantu. Amen. Babiri reka nkubwire Yesu niwe muntu wagiraga amavuta. Sinzi nimba mumuyemera amavuta. Ariko reka ukuntu yagira abakristo 12. Urabona amavuta yarafite n'abakristo 12 ntibimatching. Yego. So rero umunyamuhamagaro ntasuzugura abantu. Yego. Ari n'abavuga butumwa biyamagaye iyo umutumiye muri church yawe arakubwira ngo ufite abakristo bangahe. Aha. Natwe muri fevu uzazusange turi babiri. Nyumvire rwose. Yego hariya hariwo dutinya guhamagara kwa gatu uyu nguyu namuhamagara gute. Agendera kubaho. Rero umunyamuhamagaro ntabwo areba mase ntabwo areba location
ari kuwiyamagaye uramubwira ati waza kutubwiriza ati wanyureka iwanyu nta modoka igera yo moto je w'amavuta mfite ntiyagenda amavuta yo kugura nyine ntagenda kuri moto ariko intumwa Polo bagendaga n'amaguru bakanabakubita ariko abantu banonaje kubwiriza ati muzondaza muri hoteli muzondira itike ndege yego ari gushira ari kumunyamo wamagari yagize umugisha akamubwira ati ngwino uvuga imana yego nta kwisi aravuga ati kiraka kirabonetse amina akazi hubwo akazi karabonetse akazamuka umusozi imana ishimwe akabikora binezererewe amen kutazahembwa n'abantu imana ishimwe azahembwa n'imana imana ishimwe bibiri ravuga ngo bamwe muri bo tayari bamaze kubona ibihembo ibihembo abiyamagaye rero aravuga ati nzashoramwo miliyoni 10 ariko nunguke 20 sawa zashora mwizi nkure mwanga ariko abanyamuhamagaro aravuga ati Imana ihemberaho umuntu atakoreye yego mureke mbabwira aka kantu nasoze Imana niyo yonyine izi itagira isoni amen ihembera umuntu atakoreye biragoye kubona umuganga ahemberwa muri minisante ahemberwa muri minisante sorry muri education yego biragoye kubona umwarimu ahemberwa muri minisante yego biragoye kubona RDF umusirikare ahemberwa muri minagre Nagabisha. Buri muntu wese ahemberwa muri ministeri. Ako yakozemo. Ariko uyu muhamagaro w'Imana. Imana Mama Charlene ushobora gukorera Imana i Rwanda ikaguhembera muri Zaire. Imana nishimye. Cyangwa ikaguhembera muri Canada cyangwa ikaguhembera i Buganda. Amen. Ibasha kuguhembera utakoze. Hallelujah. Niyo mpamvu twebwe abanyamuhamagaro iyo umuntu aduhamagaye ntitureba ibihembo by'aba bantu. Tubirebera handi yana ishobora kutampemba igahemba umwana wanjye. Imanishe niyo mpamvu Dawudi yabwiye Salomo arambwira ngo nari umusore ndashaka sindigera mbona urubyaro rw'umukiranutsi rureko aya makuru nukuri mubikore mubikunze mubikore mubinezererewe mubikore mutabishaka mw'indamu kandi zizaza amina bibiliya iravuga mu gitabo c'imigani na magambo yavuzwe n'umugabo w'umunyabwenge bita Salomo yaravuze ngo ingororano z'abantu bakoreye Imana n'icubairo n'ubuki yego Rero wewe kora aho bizava ntituwazi gusa ico tuzi nuko bizava nuko bizaza haleluya giye kumubaza ikibazo ari nacyo cyanyuma ndi kugenda fashwa kandi namwe ndabizera ibimfasha bijya bibafasha namwe ikibazo cyanyuma nshaka kukubaza rwose dufite ikibazo muri iyi minsi nange bajya bampata ibibazo nkabivuga uko mbyumva ariko ndikumva turi kujyana mu bisobanuro uri gutanga ni gute abantu bashobora gusobanukirwa umwuka n'imyuka sindarangiza kukubaza abantu bamaze iminsi bambaza cyane ngo mbese mama Charlene ubwo hari video umuntu yanyoherereje umuntu atari abantu binaha mu Rwanda ari abantu bo mu bindi bihugu ntumbaza ari mbari muri Nigeria aho umuntu azakagenda koze ikiganza ku bantu bakagwa hasi hanyuma ukabona umukecuru yaguye hasi yaje urabona abakecuru giye bambara amajipo nk'atatu ukabona akajipo k'inyuma ka mbere n'aka kabiri n'aka gatatu byose bigiye mu kirere iminkanyarira garagaye hanyuma ukabona amasuve y'abakobwa giye mu kirere ukabona amabogisa y'abasore ukabona imyenda y'imbere cyangwa hafi no kubona imyanya yibanga ku gatuti ku ruhimbi hanyuma mwene mbabarira utubwire koko dusobanurire ni gute umuntu ashobora kumenya umwuka n'imyuka kugira ngo abantu bamenye ukuntu baza kuko barabyitiranya hari abakozi b'Imana amazi iminsi mbona babisobanura baravuga bati yego hari igihe ukora ku muntu w'ikiganza abadayimoni bakamutura hasi ariko se koko uriya ni umwuka w'Imana ndashaka gusobanurira ibimenyetso by'umwuka wera n'iby'imyuka kugira ngo abantu nibakubitana n'ibyo bintu mu nsengero bazabashe kubitandukanya no kubimenya kuko ikigaragara nuko abari gukizwa ubu ntago bari kuba n'inyigisho zihagije cyangwa ibimenyetso bihagije ku buryo bashobora gutandukanya umwuka wera kuko nabyo barabibona bakabona umwuka bakanaseka ukabona abantu bishimye kandi hari n'igihe wenda biba umuntu yabibwirwa n'iki gutandukanya umwuka n'imyuka biri gukora Murakoze cyane byatuma nsubira inyuma cyane nanjye ico kibazo hari umuntu wigeze kukimbaza arambaza ati se ni gute umuntu ashobora kwirukana daimoni kandi adakijijwe reka nsubire muri bibiliya ho gatoya hanyuma twinjire muri ino myuka y'abahanuzi ho gato satani yahoze ari umumarayika witwa Lucifer warushinzwe electricity cyangwa umuco
mwijuru umunsi satana manuka yamanutse wenyine kabisa yamanukanye na kimwe cha gatatu cy'abamarayika kuko mbere yuko namanuka niyafuye kumanuka gutya gusa yamanutse habaye intambara yego intambara yabaye mwijuru hari abahanga ba bibiliya bajye bavuga ngo yabaye iminsi 115 abandi bakavuga ko yabaye iminsi 105 ariko ibyo byo byose iri hejuru y'iminsi 100 iyo ntambara yabaye mwijuru nimba satana resiste akarwana iminsi 100 mwijuru agwana noneho n'Imana bivuga ko no mujama na watoro naho twari amabuye bivuga ko niyo mpamvu umwanditsi wa bibiliya yaravuze ngo umunsi Imana imumanura ngo ijuru ryari ruhukije bivuga ngo ahuye ngo umuba tuvuyemo ariko atariko wasiwe wonyishano ugwishije ishano kuko umuba kumanutsemo afite umujinya mwishi nasomye ibitabo byinshi by'iyi ntambara hari igitabo nasomye kivuga ngo umunsi bagwanye mwijuru hari abamarayika bifashe batarwanye na satani bari mu ruhande rw'Imana ntibanarwanya Imana bari mu ruhande rwa satani barifashe baravuga ngo reka turebe uri butsinde niwe turi bufane hama bamaze kurwana satani atsinzwe amanuwe baba marayika mu mujinya mwinshi w'Imana yego ibafata nk'ibirwari bitigeze tabara cyangwa ngo birwane nabyo irabitibura baramanukana bamanuke satani nk'uwagabiwise yanga ko bika aravuga ati mwaza gute mutaramfashije byo muza kumfasha mba naratsinze ngaho ni munyumvire ko abo bamarayika baguma mu kirere nibo bayobowe n'umugabo bita Belzebuli uyu Belzebuli izimbaraga zo mu kirere si za satani si n'iz'Imana ukorana n'iki kirere cya mbere ubasha kwirukana abadayimoni ba satani kandi mu byukuru utageze kuma kandi aba bantu bafite n'ubushobozi wibuka igihe Daniyeli yasenga yego ariko umugezi bita Kebar mu gitabo cya Daniyeli bibiliya iravuga ngo marayika wari uzanye ibisubizo Gabriyeli baramubrotse baramufunga ibaza abantu bafunga Gabriyeli kugeza ubwo bamumaranye iminsi 21 ajwigira Imana yohereza Mikayeli umugaba w'ingabo zo mwijuru aba batipe bo mu kirere niyo mpamvu Paulo yavuze ngo turwana n'imyuka y'ahantu wo mu kirere iyi ntabwo ari imyuka ya Satani ngo ni abamedi n'abaperezi ngo ni inyuka itagira inyama n'amaraso ngo niyo mpamvu dukwiriye kwambara intwaro zose z'umwuka rero Paulo yaravuze ngo narenze ikirere cya mbere ndenga n'icya kabiri ngera mu cya gatatu undi muntu wageze mu cya gatatu ni umugabo bita Ibrahimu Ibrahimu yageze mu gihugu cya gatatu mu mudugudu abona umudugudu wubatswe n'Imana aragaruka abwira umugore we ngo ntituzubaka inzu kandi Abrahamu yari umukire ati nabonye umudugudu wubatswe n'amaboko y'Imana ngo byatumye Abrahamu aba mu ihema reka nihute nsoze rero iyo umuntu atabashije kugira agakiza karenga ikirere cya mbere ukorana n'imyuka mibi uzi ngo ukorana n'abamarayika yego abantu rero benshi bakorana n'iyi myuka nibo bantu bakora ibitangaza byinshi kandi bakabikora mu izina ry'Imana kandi bakirukana abadayimoni Yesu yirukanye abadayimoni abantu baravuga bari bazi ino myuka baravuga ngo uyu nguyu ngo nta kindi kimuyesha imbaraga zo kwirukana abadayimoni ngo akorana na Zerbe na Belzebuli mu kirere rero iyi myuka yo mu kirere irakora abantu batasomye bibiliya batazi bibiliya batazi ijambo ry'Imana bakagira ngo uyu muntu yageze ku Mana oro ntaho yageze afite indi myuka akorana nayo kandi muhesha ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni ababwiye Yesu ngo nta kindi kimuhesha ubwo bubasha ngo ni imyuka y'abadayimoni hanyuma reka nihute nsoze hari undi ushaka kuvuga ati se ni gute abantu batazi bibiliya iki kintu nico kintu narimo nigisha ku cumweru muri Feva naracigishijeho cyane muri Feva narimo nigisha igitabo cy'abami ba kabiri bice bitandatu murongo wa mbere kugeza kuri gatandatu no kuri karindwi havuga ukuntu wa mwana wajugunye ishoka yacitse ikagwa mu mazi kandi ishoka yitirana nibyo jambo narimo nigisha none twiga ukuntu abahanuzi bahanura ubundi abantu batazi kugenzura imyuka y'abahanuzi b'ibinyoma Imana ntabwo igitubwira amakuru tuzi yego uyu munsi twebwe abantu dupima ngo yampanuriye ngo kandi yampaye ibimenyetso ngo yambwiye ko inzu ndi kubaka naniwe kuzura n'abaturanyi bazi ko naniwe kuzura nk'uko barayibona
ayo makuru nabwe nabaturanye nimba babasha kubimenya ko inzu yakunaniye iwanyu abo muvukana barabizi nawe urabizi ko iyo nzu yanone yabayinyuraho rero yakubwira ngo muno muri no church arimo ngo wa mama we wubatse inzu nandwa kuzura uwo ngo Imana irambonye wagipfuwe nabaturanye ntagisenge bajye babone ko kiriho amakuru abaturanye bazubaga ngo ni Imana ivuga amen ngo munongo wa mudamu we ngurugo rwawe gwarasenyutse na executive arabizi ko gwasenyutse no wabahaye divorce urukiko rurabizi abaturanye barabizi kwa banyoko bukwe barabizi kwa sobo bukwe barabizi ngo Imana irambonye n'ukuri wakizezewe Imana abwo izibona ibintu tuzi nta nubwo Imana itubwira makuru abaturanye baze Imana igitubwira makuru twebwe tutazi kandi nabwo Imana itubwira gukora ibyo dushoboye gukora oya Yesu yabwiye Lazaro yabwiye abasanzwe bashiki ba Lazaro ni munyereka ho mwamushize none ko yarafite ubushobozi bwo kumuzuria nerekwa naho bamuhambye ariko impamvu Yesu ateretswaho bahambye Lazaro nuko yarazi ko abantu bose bahaze Yesu nabwo azatubwira ibyo abantu bose baze atubwira ibyo abantu badashoboye wa mwana w'umuhanuzi yabwiye Yerisa ngo ngwino nkwereka ahantu ishoka yamanutse Yerisa yaherekwa yego yaherekwa ariko yabwiye wa mwana ngo aho ishoka yawe yamanutse urahaze umwana aramubwira ngo aho ishoka yamanutse ndahaze ngwino mpakwereke Yerisa ico yakoze rero yahamagaye ishoka umuhanuzi ntabwo ari utubwira ibyatubaye natwe turabizi kuba wurize kaminuza ukabura Minerva ayo makuru ntuyazi kuba wambara inkweto 45 ntuzizi ngo hano harimo umuntu ngo ufite ngo numero de compte Priscilla iyo numero we ntuyizi ko nyine yajwigire nta mafaranga niwe wagiye kuyibikuza na manager wa banka arayizi ngo nyiri telefone imibare zero ayo siyo makuru atwereka ku Imana yavuze natwe izo numero turazizi akitwereka ku Imana yavuze ni Imana ihamagara ishoka iri mu mazi kazamuka Nimana yamagara ibyo watakaje bikaza. Amen. Nimana yamagara ibyapfuye bikazuka. Bikazuka. Imana yabwiye Ezekia iramubwira ngo aya magufwa yakongera kubaho. Ntabwo yamubwije ngo Ezeki nguzicisha hano bantu. Yaramubwiye ngo yamagara bongere babe. Amen. Umuka w'Imana sutubwira ibyatubaye natwe turabizi. Ngo muri riteraniro ngo hari umuntu wambaye imyenda y'imbere y'icyatsi kibisi uwo muntu nyine arabizi ko yambaye yagiye no kuyigura ni uyizi no kuturuha. Beka foreze kuri iki kintu abantu mbabwira iki kintu ndabizi abantu bazanantera amabuye aya nibagenda haba w'imyuka ibiri haba w'umuka haba w'abahanuzi hakabaho n'abanyamakuru yego umunyamakuru ni umuntu uvuga inkuru yataye yego inkuru yatohoje yego ngakora etide kuri mama Charlene ejo nka mu expose yego mu byukuri ibintu ndi kuvuga si ibintu neretswe ni ibintu nize nibyo ndwize nashakishije uyu munsi ushaka kutubwira amakuru yo muri Putin umunyamakuru wo kuri televiziyo Rwanda atari igarage arenga Kanombe yego akatubwira amakuru yo muri Iran no muri Israel atararenga Kanombe ariko yagiye kuri internet arayasoma arayamenya yego ra ndena raja raduha yego ariko uno munyamakuru ntabwo yageze muri Iran yego ariko yakoze research hanyuma amenye ikintu kiriho nyine kiri kuvuga hariwe abanyamakuru re hariwe abahanuzi akora etide ku muntu yego pe akagushira w'intasi zikakwiga zikamuzanira amakuru yanyuma yagwanurira ukavuga ngo aramenye izina sirere ico zizana zizana ibyakubayeho kuko ntizibasha kumenya ibizakuba yo uyu so muhanuzi ni umunyamakuru ukoresha ubuhanuzi ariko umuhanuzi w'ukuri nuhanurira umuyaga ugahuza igufwa n'irindi imitsi n'inyama bikaza Imana ibampera umuntu Amen. Imana igomugisha. Hanyuma rero turagushimiye. Thank you so much. Turagushimiye Imana iguhumugisha. Ndumva wakongera ukabibutsa aha hantu bashobo muteranira. Ukabahana karibu. Yagahunda y'amateraniro yose. Okay, Ego. Thank you so much. Tubahaye ikaze. Duterana kuwa kane guhera saa 5 tugakomeza umunsi wose. No ku cumweru saa 8 ku gasaraba ni feva specialite yacu hariya nta ndirimbo ziyaba nta n'ibindi birenze ariko haba ijambo ry'Imana haba ijambo ry'Imana niyo specialite yacu n'abantu badukurikira baza gusenga n'abahamya babyo
biragoye ko umuntu asengera hariya atamenye ibyanditswe n'ukuri kwisumba byose hanyuma rero tubahaye karibu ushobora kwifuza kuhagera twaguhereza nimero ushobora kwandikira kuri WhatsApp cyangwa ugahamagara zikakuyobora ugeze kugasara bari ya mucapa chabis kuko ntabwo dukorera mucapa neza iyo niyo address ibasha koroha ugeze aho twaguhamagara cyangwa we waduhamagara ni 0 7 8 2 2 2 3 0 7 8 2 2 2 3 murakoze n'inyigisho zacu mwaza muzisanga kuri Muyoboke TV Imana ibampera umugisha mama Charlene urakoze cyane turagushimiye Imana iguha umugisha kandi ikomeze kwagura imbago zawe kugira ngo Imana ikungukiremo kandi nikungukiramo nawe uzayungukiramo hanyuma abari bakurikiranye iki kiganiro cyari mvange kirimo ibintu bitandukanye ariko tuzajya tumubwira uko ashoboye yabonye n'umwanya tugiye twiga ibintu bitandukanye abantu bikigiye mukeneye ijambo ndetse no kumenya kandi mukeneye kubwirwa ukuri kuko namaze kumenya ko hari n'abantu bahisha ukuri kandi bakuzi hari abantu bakirijwe rimwe na Muyoboke bazi ubutatu bw'Imana bwera hari abantu bahawe ibisate by'amabuye babiherewe ku misozi babimenye bakabijanjagura kugeza aya masaha babahisha ukuri kw'ijambo kw'ibyo bazi nimugirirwa ubuntu rero no kubona abantu bababwiza ukuri kw'ijambo ry'Imana mujye mubatega amatwi namwe rero turabashimiye ko mwadukurikiranye mumukomeze gukora subscribe kwa Muyoboke TV hanyuma kandi muzajye no mu materaniro mwumve ijambo ry'Imana kuko mwumvise ko bafite ijambo ry'Imana ryiza abatarakora subscribe kuri Mama Charlene mukomeze muyikore mukore share comment munatwandikire Imana y'amahoro ibaho umugisha amen.